Good morning, good morning. Mwaramutse neza famille, ndabasuhuje buri wese ahari, mwifurije ikaze kuri YouTube channel yanjye. Abatanzi, nitwa Cynthia Chichi TV Show. Ubu rero tugiye kwivugira kuri Chateau Marara ya Kibuye. Kibuye njye nagiyeyo, Chateau Marara nayigezeho, ariko nyigeraho mbere itaruzura. Imaze kuzura sindayisura, sinzi serivisi zaho ngo zimeze gute, ariko hari abashuti bacu barekamye bavuga ko hari serivisi zitagenze neza. Abo ngabo ari Mackenzie na famille ya zabo. Ubwo rero akaba aribyo nari nje kuvugaho. Abantu rero mbabwire, abantu ntabwo bajya ba nyine, ntabwo bajya bishyira mu cyimbo cy'abandi bantu. Urumva, ugasanga umuntu arifashe avuze kuri mugenzi we kubera ko icyo kintu ntabwo we kimuriho, urumva, akaba yamuvuga nabi. Nk'ubu ngubu nabonye abantu bari kuvuga ukuntu kuba bagiye bakabishyira kuri social media, kuba babyanditse, atari ko bagombaga kubikora, hari ukundi kuntu bagombaga kubikora. Ariko ntekereza ko nabo ni abantu, ibintu bya social media barabisobanukiwe. Umuntu ajya gutaka buriya hari ukuntu abona ko ibintu hariya hano ari guta, aho ngaho ari gutakira ariho wenda ashobora kubona ubutabazi kurusha aho handi mwe muri gutekereza, kubera ko buriya umuntu afashe amafaranga ye akayatanga ni uko aba akeneye ibintu byiza cyane, ko bariya abana baratembera, baba bazi andi mahoteli ukuntu afata abantu n'iki, sibyo? Hoteli zose tuzi ukuntu nyine bagutetesha, bakwitaho, urumva. Kandi noneho hoteli y'inyenyeri 5 ntabwo yagakwiye kugira case imeze kuriya. Icya mbere, kuba badafite generator ihita ikonekita, tuvuge nimba umuriro ubuze, bibaho, ariko ubundi generator ihita yikonekita ku buryo n'abakiriya batamenya ngo ni ibiki byabaye. Ariko kuba byarabaye, bakaba iryo kosa ryarabayeho, bakishakira generator, urumva ntabwo bariya ari nyiri hoteli, sibyo? Ni abakiriya. Icyo kirarangira, ku wundi munsi ukurikiyeho hazaho ibyo bibazo by'ama breakfast n'ibiki. Nimba hari ibyo bari bavuganye, bakavuga ngo ibi ngibi tuzabibaha, ibi ntituzabibaha, ariko se ibyo bavuganye byo babibahaye neza? Ikindi, abantu bari kuvuga ngo bari kurekarama ku munsi wa mbere. Ku munsi wa mbere ntabwo uhita urekarama ikintu, cyane ko uba uvuga ati wenda uyu munsi byanze, uyu munsi ntabwo byagenze neza, ariko ejo bizaba byakunze, ejo bizaba babikoze neza. Urumva, ngewe rero ikintu numvamo, nimba baratakiye manager ntagire ikintu abafasha, bakabwira Marara boss ntagire ikintu abafasha, nta kundi kuntu bari kubigenza. Ikindi, nimba hari n'amafaranga babasigayemo, nanjye ntabwo nayaguha warampaye serivisi mbi. Ikindi, urumva bishakiye generator kugira ngo ibintu byabo bigende neza. Nimba baramaze iminota 30, isaha yose bategereje ko umuriro ugaruka, ni ikibazo gikomeye muri hoteli, ntabwo ubundi bibaho. Rero gusa ikintu nakunze ni uko numvishije ubuyobozi bwa hariya ku Kibuye bari kubikurikirana. Ya, icyo nacyo ni ikintu cyiza, kuko urumva bari kuvuga ngo bari kubaharabika, ariko ntabwo ntekereza ko bari ari abantu bategura ibintu bagira ngo baharabike hoteli runaka. Impamvu bari kurekarama ni uko wenda serivisi zitagenze neza, ariko ntabwo ntekereza ko impamvu babivuga ari uko ari ukugira ngo babaharabike. Ikindi ngewe nyine mbona abantu bari kuvuga ngo baduhaye show, baduhaye show, ariko mu byo barekamye ntabwo harimo izo show. Batweretse amafoto, batweretse bifotoza, ariko ntabwo bigeze batwereka ibiryo babagaburiye, breakfast. Urabizi muri hoteli ukuntu breakfast iba imeze neza nyine, iba isa neza, iba idekoye neza, urumva. Urumva rero nimba batarayitweretse ni uko ntayo babahaye imeze neza. Noneho ikindi numvishije ko ngo wafataga ngo ikintu kimwe, ngo ikindi ngo ukacyishyurira. Abantu bari kuvuga ngo ni gute ngo abantu ngo bamanuke i Gisenyi, ngo buri wese akishyurira. Ni abantu babyumvishije nabi. Ntabwo umukire wamuha ibyo adashaka yifitiye amafaranga ye. Hashobora kuba hari ibyo bari bateganyirije abantu bari buhaze, ariko umuntu agakenera ikindi kintu gitandukanye n'ibyo bateganyije. Umuntu yifitiye amafaranga ye, akaba yakigura. Ibyo rero ntabwo numva ko ibyo byo ntabwo ari ikibazo. Ikindi, nimba ayo mafaranga yandi batarayabaha, buriya ni uko bafite ibyo bagira ngo babanze bumvikane. Urumva cyane ko urumva bishakiye abantu baturutse i Kigali babakorera serivisi. Ntabwo bikwiye. Ni gute se hoteli inyenyeri 5 babashakana abakozi bose baba bakora iki? Ni ukuvuga ngo hoteli yabo ntago ifite ubushobozi buhagije. Bo barebye mbese ni nko kuvuga ngo reka tubafashe. Hoteli se uyifasha gute? Hoteli imeze kuriya, umuntu yafashe amafaranga ye ayashoramo hariya, Adakeneye ko ibintu bye bigenda neza, ha? Gusa hari abantu, ngewe ikintu numvamo, urumva serivisi iba yapfiriye nyine muri abo baba bari kuri terrain. Nta nubwo ikibazo ari boss, sibyo? Boss nawe ntabwo yigeze afata abakiriya ngo akemure ikibazo neza. Kuvuga "sorry, sorry" nta kintu kimwe ikemura. Sorry ntabwo ituma ayo mata bakatiye abanyweye aba mazima. Urumva uwo sister wawe mukuru nimba yaranarutse, ntabwo ntekereza ko byagaruka. Urumva ubwo rero abantu ni ukuri bari gukomeza bavuga ngo barakabije. Nta kintu bakabijeho. Bo bavuze ukuntu babahaye serivisi mbi. Urumva kuba barabahaye serivisi mbi rero ntabwo umuntu wabimugayira. Buri wese agira ukuntu ababara. Urumva barababaye, bababajwe n'ukuntu bari biteguye ibintu byiza, babona ibintu bidasanzwe. Urumva n'abaseriveri baho nyine, aba waiter baho, ntabwo nyine bari ntabwo nta kintu na kimwe nyine bakoraga. Nimba gusa abaseriveri bose nabarenganya, waiters ntabwo nabarenganya, kubera ko bo bagendera ku mategeko babahaye, bagendera ku byo bababwiye. Ariko nimba barifatiye abantu babo bakabakura i Kigali, bivuze ko standard ya hariya bayigaye, ntabwo bayishimye, sibyo? Abandi rero bari kuvuga ngo bazanye ngo abantu benshi. Kuzana abantu benshi ntabwo byatuma mutanga serivisi mbi. Ikindi numvamo, ntabwo kuba barakiriye abantu benshi ntabwo ari byo byatuma serivisi iba mbi. Ikindi, ngo hari ibintu ngo bakoreye ngo hariya, ngo hari amabi bakoreye hariya. Ni uburenganzira bwabo ibyo bakoreramo hariya byose. Icyo bo bakodesheje hoteli. Ibindi rero ndumva ari kwinjira mu buzima bw'abantu. Ibyo baba barahakoreye byose ni uburenganzira bwabo. Urumva ibyo byo kuvuga ngo bahanywereye ngo amatabi, ngo ibikamba, ngo iki, ni uburenganzira bwabo. Icyo bari kurekarama ni serivisi babahaye mbi. Nabonye hari breakfast iriho ibipendasukari. N'ibyo ibipendasukari nta kintu bitwara pe, ariko habaho udushashi twa tundi bashyira hejuru kugira ngo hatagira ikindi kintu kijyaho. Gute se batabikoresha? Ntabwo mbyumva. Njye reka mbabwire, ntabwo ntuza hoteli. Niyo mpamvu umuntu arenga nyine motel, ukarenga lodge, ukajya muri hoteli, kuko uba uzi ko iri buguhe serivisi ukeneye, serivisi ushaka. Iyo ushaka ibintu byiza nawe nyine ujya ahantu heza, ugakoresha n'ibintu byiza. Rero nimba baratanze amafaranga yabo kugira ngo babone serivisi nziza, ntibayibone, nta mpamvu y'uko batari kurekarama. Icyo tukiveho. Uburyo babikemuyemo rero ni ubwo bagomba kubikemuramo. Ntimukifate ngo muvuge ngo uyu ngo yari kubigenza gutya na gutya, kandi nawe ari wowe bigezeho. Ntekereza ko nawe hari ubundi buryo wabikemuramo, natwe tukabona atari sawa, atari ko wagomba kubikemura. Rero mwakoze kubana nanjye. Njyewe ikintu navuga kuri iriya hoteli, ni hoteli nziza, ni hoteli twese tubona nyine. Ibaze ko twe twagiye kuyifotoreza itaruzura, bivuze ngo ni nziza, ni nziza. Ni nziza itaranarangira, yari itararangira pe. Mu by'ukuri hari ahantu nka jardin yari itarakura, hari ibintu byinshi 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 byari bitararangira, gusa nyine yari yubatse. Ngewe rero kambabwira ukuntu mbyumva n'ikintu kigomba gukorwa, kubera ko n'ubundi byageze muri leta. Ubwo reka tubiharire leta, babikurikirane, abantu babishinzwe. Noneho ikindi, ubwo nibo bazafata décision yo gufata abantu bagiranye ikibazo, bakabahuza, bagakemura ibibazo bafitanye hagati yabo. Naho kuvuga ngo umuntu ngo ni umubosi, ngo aba afite ngo ibindi bintu agomba kwitaho, nibyo, aba afite ibintu bindi agomba kwitaho, ariko n'iriya ni business ye, agomba kuyitaho. Nimba abantu baramwitabaje ntagire ikintu abafasha, abaseriveri bakavuga sorry, sorry nta kintu na kimwe ikemura. Icya mbere ni ukuvuga sorry, ariko unakora ibintu neza, sibyo? Ikindi rero ngewe ikindi kintu nabivugaho ni uko abantu bari kuvuga ko basebeje business y'abandi, ngewe ikintu numva, bariya bari bafite business yabo, ariko nawe ubazanye amafaranga yawe, sibyo? Kuvuga rero ngo umuntu ngo ni gute ngo asebya ngo business y'umuntu, none se bo ibyo batanze si amafaranga? Ngo business ngo iravuna ngo kuyubaka, n'amafaranga aravuna kuyashaka. Ibyo byo ndumva nta mpamvu yo kuba umuntu yavuga ngo amafaranga ngo aravuna kuyashaka, kuko ngo business ngo iravuna kuyubaka, n'amafaranga aravuna kuyashaka. Genda byibuka tuza tujya ku Kibuye, Chateau Marara twayiboneye ku musozi, turavuga ngo ese ngo iriya nzu nziza iri ku musozi y'umweru n'iy'iki, ikorerwamo iki? Baratubwira ngo ni hoteli iri kubakwa yitwa Chateau Marara, ngo ariko ngo ntabwo irarangira. Turavuga ati kandi ntabwo ari mu mujyi, ariko twaravuze ngo tugomba kujyayo tukayifotorezaho, urumva, kubera ukuntu ari heza. Rero abantu bose bakururwa n'ubwiza bwaho, urumva. Ariko buriya uko ikintu cyaba ari cyiza kose, iyo umuntu yatanze amafaranga ye aba akeneye na serivisi nziza, sibyo? Ntabwo tuba dukeneye amafoto gusa, uba ukeneye na serivisi irimo. Rero nimba serivisi zabo zitameze neza, nibazihindure. Nimba ari ikibazo cy'abakozi, babahindure. Nimba kuko iriya hoteli five star ni hoteli iri kuri standard yo hejuru, itagakwiye kuba rwose abantu barekarama ibintu nk'ibyo ngibyo. Nibabikemure birangire, bareke kwihagararaho. Nimba ari mistake yabaye, yarabaye, birangire, ubuzima bukomeze, sibyo? Naho kuvuga ngo hari amafaranga ngo babasigayemo, ngo niyo mpamvu bari kubasebya, ntekereza ko ayo babahaye mbere ari ayabo nyine babahaye. Ntabwo rero umuntu yategura ikirori akaguha amafaranga, akaguha avance, adafite ayandi, sibyo? Ibyo byo wenda ni ugusebanya, ni ukugira ngo nyine nabo bivugire, nabo bari gushaka kwivugira, sibyo? Ariko rero ngewe ikintu numvamo ni uko nimba ikibazo cyabaye, n'ibicare bagikemure. Naho kuvuga ngo amafaranga asigaye ngo nayo babahaye, ayo babahaye niyo menshi kurusha ayo basigajemo. Ntibakemura ikibazo. Ngewe ntekereza ko impamvu wenda ayo mafaranga yandi batari kuyabaha ari ukurakara, bavuga hari ukuntu rega umuntu umwihorera akagira ngo uri ikigoryi. Rero wenda barayanze kuyatanga kubera ko wenda barakaye, bababaye na serivisi babahaye. Abantu bafata hoteli iminsi 3, iminsi myinshi, abo bakiriya kabisa baba bagomba kubahwa, bakabaha ibintu bimeze neza, kandi cyane ko atari ibintu biba byabatunguye, ari ibintu baba bazi ko bizaba. Nimba ufite abakiriya, uba ubizi neza. Nimba udafite n'abakozi bafite ubumenyi buhagije, ushaka abandi mbere y'igihe. Rero guys, mwakoze kubana nanjye. Gusa reka mbabwire, agahwa kari ku wundi karahandurika. Nawe ari amafaranga yawe watanze, ntabwo wabura kurekarama. Ari amafaranga, ari urumva ibirori byabo bashaka ko bigenda neza, wenda amafoto yagenze neza n'iki, ariko hari serivisi batabonye neza kandi batanze amafaranga yabo. Rero guys, ntimukifate ngo muvuge ngo abantu ngo barakabya. Abantu ntabwo baba bakabije. Nimba umuntu yatanze amafaranga ye, akeneye serivisi. Mwakoze kubana nanjye, Cynthia Cici TV Show. Bye.